Red Blue JD. Ndabasuhuje mu Rwanda hari mvugo igikunda gukoreshwa batumuga bapfana imigambi kandi nibyo koko umuntu apanga byinshi ariko kenshi hari ubwo apfa atabishyize mu bikorwa. Majoro General Fred Gisarwigema nawe yapfanye umugambi yari ashyize imbere cyane wo kwandika igitabo cyari kuba gikuyemo byinshi. None si iki gitabo Gisarwigema yapfuye atanditse cyari kubara nkuruki, ninde se uzakimwandikira? Nitwa Jean Claude Nshimiyimana, turi kuri Red Blue JD, tubane muri iki kiganiro ubundi byose bisobanuke. Ikaze mwese. Hari imvugo yogeye igira iti nukora ibyiza isi izakwibuka, ariko niwandika igitabo uzabaho iteka ryose. Birashoboka ko Major General Fred Gisarwigema yumvaga neza ibi, ikaba ariyo mpamvu yapfanye umugambi wo kwandika igitabo ku byamuranze. Mu Rwanda buri tariki ya mbere Gashyantare hizihizwa umunsi w'intwari uba n'ikiruhuko. Imwe mu ntwari zizwi cyane iza no mu cyiciro cy'intwari z'ingenzi ni Major General Fred Gisarwigema, watangije urugamba rwo kubohora u Rwanda ayoboye zari ingabo z'umuryango FPR, icyo gihe zitwaga APR, Arume Patriotique Rwandaise. Agafarashwe ku munsi wa kabiri w'urugamba, hari ku itariki ya kabiri Ukuboza mu 1990. Si mu Rwanda gusa Rwigema wapfuye asize umugore n'abana babiri, afatwa nk'intwari kuko no muri Uganda aho yakuriye nk'impunzi ari icyatwa kugeza ubu, kuko yari ku rugamba rw'abasirikare bagejeje NRA cyangwa se National Resistance Army ku butegetsi bw'icyo gihugu ikiyoboye. Nk'umusirikare muri NRA Rwigema nindatirwa gutabara ukurikije uko amateka azwi abisobanura. Rwigema yarwanye kandi ayobora ingamba nyinshi kuva mu mwaka w'1982 kugeza mu 1990. Gusa urugamba rwibukwa cyane kurusha izindi nk'uko bamwe mu barwananye n'uyu mugabo babivuga, n'urwitiriwe Colonel Kirak rwabereye mu karere ka Guru mu 1984. Abaganiriye n'umwanditsi w'iyi nkuru yasohotse mu kinyamakuru Daily Monitor mu mwaka w'2013 ifite umutwe ugira uti The Book Rwigema Never Wrote, bamubwiye ko muri urwo rugamba barwanyi ba NRA baguye mu gico cy'abasirikare ba UNRA, ingabo za Uganda z'icyo gihe zabarushaga cyane ubwirinzi maze abenshi bafatwa rwa mikono. Gufatwa nk'imfungwa y'intambara ni ishyano ryo mu ntambara NRA itifuzaga na gato. Icyo gihe ngo wari uyoboye ingamba za NRA amusaba ubufasha ngo abimane kuko bari mu mahina. Aha Rwigema yahise ategura umugambi wo kwimana abo basirikare mu gitero yagabye ku mwanzi maze kinahitana uwari uyoboye abasirikare ba UNRA witwaga Kirama wari icyatwa mu ntambara. Nyuma y'icyo gitero ngabo Rwigema yayoboraga bamuhimbye akabyiniriro ka James Bond. Iyi nkuru yashyizwe ahagaragara mu myaka 9 nyuma yaho. Aganira na The East African ku ya 27 Kamena mu 1996 nyuma yo gusezererwa mu gisirikare, Kadogo Christopher Rubega wamamaye cyane mu ntambara ya NRA yibuka cyane urugamba rwa Kirak, nubwo atavuga neza niba koko abarwanyi ba NRA baraguye mu gico cyangwa ari ingabo zasakiranye n'umwanzi. Ati uwo munsi twatakaje abasirikare 300 maze njye n'inshuti yanjye n'abandi dufatwa n'umwanzi. Rwigema yagabye igitero cyo kutwimana maze Kirama aricwa. Uwanditse iyi nkuru avuga ko mu mwaka w'2011 yasuye Margaret Kiwani nyuma y'uwari minisitiri w'imari mu gihugu cya Uganda Maria Kiwanuka
iwahitwa Bugorobi ni ku mpamvu y'ubushakashatsi yakoraga icyo gihe kubwo impanuka ngo bavuze kuri Rwigema maze Kiwana avuga ukuntu yigeze kwamburwa ku ngufu inzu ye n'umwe mu basirikare ba Inureyi mu gihe cy'intambara ya Ruwero hanyuma akaza kuyiva amahunga anareye asatiragaho hanyuma agasigaramo ibikoresho bya gisirikare bifungiranyemo imbere muri iyo nzu ngo kugira ngo asubizwe inzu ye byaramukomereye kugeza ubwo abantu bamwe bamugiriye inama yo kwegera Rwigema ngo amufashe. Kiwana agira ati nasanze Rwigema aho yari iburange maze azana n'abasirikare bake tuzana Burugobi nuko tuhageze abasirikare bugurura amarembo ninjira mu nzu yanjye. Kuri uyu mukecuru Kiwana yumvaga adatekanye ukurikije aho yari atuye Rwigema yamuhaye abasirikare ngo babe bamurinda mu gihe gito. Icyari gisigaye kuri Rwigema kwari ukwandika igitabo ngo azabeho iteka. Nyuma yo kugaruka mu rugo mu Rwanda Rwigema yari afite umugambi wo kuzandika igitabo cya autobiography kivuga ku byo yari kuba yaraciyemo. Ibi Rwigema yabibwiye Ogeni Kevin Ariro umunyamakuru w'ikinyamakuru Weekly Topic mu 1989 mu nkuru yasohotse kuwa kane Ukwakira hari mu 1991. Ariro yanditse avuga ko bwa nyuma yavuganye na Rwigema hari mu 1990 nyuma y'umukino wahuje Villa na KCC kuri stade ya Nakivubo amasaha make mbere y'uko Rwigema atangira urugendo rwari kumugeza mu Rwanda. Ku gitabo Rwigema yapfuye atabashije kwandika Ariro yanditse muri icyo kinyamakuru ko rimwe igisirikare kigeze gutwara mu ndege abanyamakuru bakuye Kampala ibajyanye iguru nyumenyeshyamba zigometse zo mu mutwe wa Holy Spirit Movement zari zagabye igitero ku birindiro by'ingabo za Uganda ahiguru nyine aho ngo anare yishe abagera ku 100 muri abo barwanyi bigometse. Wayoboraga divizio ya kane ya anare iyo tuna Colonel Sunday Mukuru ngo bishime akazi kari kakozwe n'ingabo zabo uretse Rwigema wenyine. Nyuma y'ikiganiro n'abanyamakuru Ariro ngo yegereye Rwigema icyo gihe wari umugaba mukuru w'ingabo wungirije ngo agire icyo abivugaho ariko Rwigema aramwihorera. Ariro yanditse ko Rwigema yamubwiye amushwishwuriza ati oya oyigirayo unjye kure sinshaka kuvugisha itangazamakuru genda ubaze mukuru ni uyoboye hano. Ariko ngo Ariro yarakomeje aratitiriza akomeza yandika ati nanze kugenda ngira Rwigema ati singufata amajwi ndabigusezeranyije. Aha ngo Rwigema yaramwenyuye abazarira ati harya witwa nde maze Ariro aramwibwira. Rwigema arongera amubaza ati ukomoka ino hafa hase Ariro aramusubiza ati oya ariko igice kinini cy'ababyeyi banjye bakomokaga hitwirira. Aha ngo Rwigema yamwitegereje igihe cy'umunota wose maze aravuga ati urabona Kevin nta mpamvu nzima yatuma abagande bakomeza gupfa nubwo baba barigometse iyaba nashoboraga guhagarika ibi byose. Ariro akomeza agira ati aha baraje bansubiza inyuma gusa nibura Rwigema niwe muyobozi mukuru wa mbere mu basirikare namenye wababazwaga no kubona abasirikare b'umwanzi bapfa ku bwinshi. Yego yari umusirikare w'umutima wabajwe bitandukanye n'iyabandi ni nayo mpamvu nabaye inshuti ye bisa naho yari yarankunze nanjye aho twakomeje tukaganira ku buzima bwacu bwite. Noneho Ariro agira nanone ati Rwigema yambwiye ko yari gusezera vuba muri anareye asubiramo amagambo ya Rwigema ati ndashaka gushyira iherezo kuri ubusazi nzabona subira i Kampala ubundi nsabe kurekurwa kugira ngo ntahe iwacu. Nuko Ariro abaza Rwigema ati ubwo hazakurikiraho iki? Rwigema aramusubiza ati ndashaka gusa kuba njyenyine hamwe n'umugore n'umwana wanjye ikintu cyonyine nshaka gukora ni ukwandika igitabo nandika ibyo nibuka byose byambayeho. Rwigema yabajije Ariro niba yarashoboraga kumufasha kunonosora icyo gitabo. Ariro yaremeye ariko abwira Rwigema ko nabo nararibonye yari afite mu kunonosora ibitabo. Ariro akomeza agira ati narahagurutse ngira ngo ngende maze ngeze hagati yaho nari kumwe na Rwigema naho bagenzi banjye bari bari arampamagara ngo ngaruke arambwira ati Kevin urabona nakoreye Uganda ibyo nari nshoboye byose ubu ndashaka gutaha iwacu mu Rwanda. Ariro yavuze ko atumvaga neza icyo gihe uko Rwigema yashakaga kugaruka mu rugo mu gihe Habyarimana atari kubanza gukubitwa icyuhagiro agahinduka nyabyo. Ati icyo nashoboye kubaza ni iki kibazo cy'ubugoryi ntiby'igitabo se bizagenda bite? Maze Rwigema aransubiza ati sinifuza kujya mu butegetsi nzata nsezera igisirikare nitugera i Kigali ariko nyine nandika igitabo.
Rwigemaha yasabye ariro kugenda. Uko byagenze rero ubu yabara umupfu koko. Rwigema ntiyabashije gukandagiza ikirenge ikigara gihumeka nk'uko yabyifuzaga. Umunyamakuru ariro nawe yarapfuye. Ubu se ninde uzafasha Rwigema kwandika igitabo cye? Ni agahinda gakomeye, ariko ikibazo si igitabo kitanditswe, ahubwo nuko abagabo bose bari inshuti magara bitabye Imana. Mu mwaka w'2019 nibwo wahoze mu ngabo za FPR Inkotanyi yabwiye BBC ko wahoze ari umukuru w'izo ngabo. General Major Fred Gisa Rwigema n'umwe mu bamurindaga atishwe n'ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe. Major Michael Mupenda avuga ko yahunze u Rwanda mu 2001, ubu akaba ari mu buhungiro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuga ko Rwigema yishwe n'umwe mu basirikare bari bashinzwe kumurindira umutekano. Mu kiganiro Imva n'Imvano cyo kuri BBC Gahuza Miryango cyabaye mu mwaka w'2019, Major Mupende yavuze ko atari kure y'aho Rwigema yiciwe ku itariki ya 2/10 mu 1990, ndetse ko yafashije mu gushyira umurambo we mu modoka nyuma yo gufata ubutegetsi. Ubuhamya bwatanzwe kuri televiziyo y'u Rwanda na Epiruvusha wari mu barinda bwana Rwigema buvuga ko yarashwe n'ingabo zatsinzwe. Major Mupende avuga ko yinjiranye n'ingabo z'Inkotanyi zateye u Rwanda mu 10 mu 1990, mbere akaba ari mu ngabo za Uganda. Ahakana ibivugwa na Hepi Ruvusha koloneli mu ngabo z'u Rwanda, avuga ko bidashoboka ko imbunda bivuga ko yarashishijwe ari we yari kurasa wenyine, ntihagire undi ukomereka mu bamurindaga, mu gihe iyo mbunda ubundi irasa amasasu abarirwa mu 100 mu gihe cy'umunota umwe gusa. Niko na Majoro Jacques Kanyamibwa wari mu ngabo za Leta y'u Rwanda z'icyo gihe barwanaga yabivuze muri iki kiganiro. Yavuze ko we nubwo atakwemeza uwarashe Rwigema, ariko nk'umusirikare nawe atemera ibyavuzwe na bwana Ruvusha. Major Kanyamibwa agira ati kuba harapfuye mu Rwigema gusa ntihagire n'undi muntu ukomereka, Rwigema nawe akaraswa isasu rimwe, ngo ibyo bintu ntabwo njya mbyemera ku giti cyanjye. Major Mupende yanashinje perezida w'u Rwanda kubigiramo uruhare, agira ati Kagame ntiyarashe, yararashishije, yaratumye, yarashishije abo yatumye babiri, umwe akaba ariho undi akaba yarishwe kugira ngo ibi ngibi bitazamenyekana. Yirinze kubavuga mu mazina ubu. BBC yagerageje kuvugana n'uruhande rwa Leta n'urw'ingabo z'u Rwanda RDF, ariko ntibashatse kugira uruhare mu kiganiro Imvo n'Imvano. Gusa bavuga ko ibyavuzwe na Colonel Ruvusha arirwo ruhande RDF ihagazeho. Perezida Paul Kagame yigeze kuvuga ko urupfu rwa Rwigema yigeze kurota mu nzozi kubera ukuntu bari inshuti za hafi. Icyo gihe Kagame yari mu masomo ya gisirikare muri Amerika. Ibi bivugwa na Major Mupende bitandukanye n'amakuru yaramaze imyaka 28 avugwa ku rupfu rwa General Major Rwigema wibukwa nk'intwari y'u Rwanda. Tariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 mu 1990 nibwo umutwe wa FPR Inkotanyi wateye u Rwanda uturutse muri Uganda. Bivugwa ko abasirikare barenga 400,000 bari bayobowe na General Major Fred Rwigema baguye gituma umutwe w'abasirikare b'u Rwanda bari hagati y'icumi na 20 bari ku mupaka wa Kagitumba. Ayo makuru akomeza avuga ko abasirikare ba FPR Inkotanyi binjiranye umuvuduko n'imbaraga nyinshi ku buryo bahise bafata igice kinini cy'ubutaka bw'u Rwanda, harimo n'ikigo cya gisirikare cya Gabiro, bigarura n'intwaro nyinshi za Leta ya Juvenal Habyarimana. Ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe zivuze ibigwi ubwo zasohoraga itangazo rivuga ko zahitanye General Major Fred Gisa Rwigema. Nta bisobanuro byinshi byatanzwe uretse kuvuga ko yarashwe n'isasu ry'imbunda yo mu bwoko bwa mitarayeze. Radio Rwanda ikimara kubika urupfu rwa General Major Fred Gisa Rwigema, mu Rwanda habaye imyigaragambyo yo kwishimira ko umwanzi w'u Rwanda wa mbere yahitanwe n'ingabo zishinzwe kurinda ubusugire bw'igihugu. Ariko nyuma yaho haje andi makuru yaturutse muri Uganda yavugaga ko Rwigema atishwe n'u Rwanda, kahubwo imodoka ye yakandagiye igisasu cya mine irasandara. Nyuma hakurikiyeho andi makuru avuguruza ayo ya mbere. Ayo makuru mashya yavugaga ko Rwigema yarashwe ku itariki ya 2/10 n'umwe mu basirikare bari bayoboye ingabo za FPR.
Ayo makuru yavugaga ko General Major Rwigema yishwe na Major Chris Bunyenyezi cyangwa Major Peter Bayingana. Ibi babivugaga ngo kubera ko batumvikanye ku bigomba gukurikiraho nyuma yo gufata igice kinini cy'ubutaka bw'u Rwanda. Biravugwa ko Bunyenyezi na Bayingana bashakaga gufata u Rwanda mu gihe gito gishoboka, naho Rwigema we agashaka ko bagenda buhoro buhoro babanje gushakisha uko umugambi wabo washyigishirwa n'abaturage bo mu Rwanda na cyane cyane Abahutu. Ngaho niho umwe yagize uburakari maze aramurasa. Ibyo ariko Major Mupende arabihakana, akavuga ko Major Chris Bunyenyezi na Major Peter Bayingana nabo bishwe mu mugambi mugari wari wateguwe na bamwe mu ngabo z'Inkotanyi. Major Mupende avuga ko ibyo avuga bivuga nk'amateka ye yanyuzemo, kuko nta mutwe wa politiki abamo urwanya ubutegetsi cyangwa ngabe yabitumwe n'igihugu kitumvikana n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Mu kiganiro Imvo n'Imvano yavuze ko avuga ibinyuma y'imyaka 28 kukabona abaza amateka y'urupfu rwa Rwigema bagenda bashyira kandi icyari igihe gikwiye cyo kuvuga ibyazi yabonye. Ngayo nguko rero ibya Rwigema wapfanye umugambi wo kwiyandikira igitabo cyari kuvuga ku mateka y'ibyanyuzemo. Imana ikomeze imwiteho ahaganje. Nanjye mu izina rya Red Brujeid ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanjye muri iki kiganiro. Nitwa Jean Claude. Nshimiye Imana, mugira amahoro. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.
Red Blue JD.